Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Kira amahoro ya Kristo umuvandimwe. Dukomeje rero gusoma mu gitabo cya mbere cya Samweli, turi mu mutwe wa 17 guhera ku murongo wa 12. Mbere yuko dukomeza, turabanza twibukiranye aho tugeze. Twasanze Goliyati w'Umufilisiti arimo kwirata imbere y'Abayisiraheli, avuga ati, niba mwifitemo umuntu w'igihangange nkanjye naze duhangane, nanesha tuzabayoboka, ariko nanjye nimunesha muzatuyoboke. Ubwo rero muvandimwe mwiza, tugiye kumva icyakurikiyeho. Ariko ubwo twarangizaga kuri iyo nyigisho, twemeranyijwe ko Dawudi ari intwari ku rugamba, ariko ko Goliyati uturi imbere, Goliyati wacu uhagaze imbere, burya afite ingusho, burya ashobora gupfa rwose, ko ataragera ahantu atabasha kwicwa, niyo mpamvu adakwiye kudutera ubwoba. Muvandimwe wanjye nkunda, ibyo si inzozi, ibyo si amakabya nkuru, ahubwo tugiye kubyumva muri aya magambo tugiye gusoma. Nyagasani Yesu akomeze kukugirira neza. Mpora nkwifuriza amahoro ya Kristo. Ndi umumararungu Marie Louise. Se wa Dawudi amwohereza ku rugamba. Dawudi yari umuhungu w'Umunyefurati w'i Betelehemu ya Yuda, witwaga Yese. Wari ufite abahungu 8. Mu gihe cya Sawuli, uwo mugabo yari ashaje ageze mu zabukuru. Abahungu bakuru 3 ba Yese bari baratabaranye na Sawuli. Abo uko ari 3 n'uw'imfura Eliyabu, uw'ubuheta Abinadabu, n'uwa 3 Shama. Dawudi rero yari umuhererezi. Abo bakuru 3 bakaba aribo bari baratabaranye na Sawuli. Ariko Dawudi uko yajyaga kwa Sawuli, yagarukaga i Betelehemu kuragira amatungo ya se. Nuko Mufilisiti akomeza kubasatira uko bukeye n'uko bwije, amara iminsi 40 yose yigaragambya. Bukeye Yese abwira umuhungu we Dawudi atakiriza ingano zikaranze n'iyi migati 10, maze wihute ubigemurire bakuru bawe bari ku rugamba. Naho aya masoro 10 y'amavuta urayaha umutware w'umutwe w'ingabo barimo. Urebe bakuru bawe kandi bakubwire uko bamerewe aho ku rugamba, banaguhe ikimenyetso cy'uko wagezeyo. Bari kumwe na Sawuli n'Abayisiraheli bose mu kibaya cy'Umushishi, bararwana n'Abafilisiti. Bari kumwe na Sawuli n'Abayisiraheli bose mu kibaya cy'Umushishi, bararwana n'Abafilisiti. Nuko Dawudi azinduka mu gitondo cya kare, amatungo ayasigaho undi mushumba, afata izo ngemu aragenda nk'uko Yese yabimutegetse. Agera
mu ngando mu gihe ingabo zari zigiye kurwana zavaga zavuzaga urwamo rw'intambara. Ingabo z'Abayisiraheli n'iz'Abafilisiti zari zishyamiranye. Dawudi abitse umunyabintu umutwaro we, ahera ko ariruka ajya ku rugamba maze aramutsa bakuru be. Igihe akivugana nabo bakuru be, ingabo z'Abafilisiti zirazamuka. Cya gihangage cyitwa Goliyati umufilisiti w'i Gati azirangaje imbere, nuko atangira gusubira muri ya mihigo ye uko asanzwe. Dawudi aramwumva ngo barabukwe uwo mugabo. Abayisraheli bose bagira ubwoba bwinshi maze barahunga. Abayisraheli baravuga bati, mbese mwabonye uriya mugabo uzamuka? Nta kindi kimuzamuye kitari ugukoza isoni Isiraheli. Umuntu uri bumwice umwanzi azamugororera umwami, azamugororera ibintu byinshi, azamushingira umukobwa we, kandi azahinzuye icyubahiro cy'akarenga muri Isiraheli. Ahangaha rero tugeze muvandimwe, turabyumva. Goliyati yabaye Goliyati, yateye abantu ubwoba b'Abayisraheli birutse. Ibintu byakomeye, ari umwami ari n'ingabo ze bari gutitira. Urugamba rurimo kugira ubwoba rero ntabwo ushobora kurutsinda, ntabwo byakunda. Urugamba rutsinda iyo wemeye guhangana narwo, ukavuga uti ndarwana narwo. Ariko Goliyati yarahagurukaga, bose bagatitira bakavuga bati, se ubukoko ibintu turabigeza dute, mbese we none waratwica? Ariko muvandimwe nkunda, nongere mwibutse nkubwira ni Goliyati ntabwo ari Imana. Goliyati ntabwo ari umudapfa. Goliyati ni umupfa, n'ushobora gupfa, afite ingushu. Haleluya, ashobora gupfa rero. Goliyati rero ibyakurikiyeho nabyo tugiye kubyumva, kuko uyu munsi turakomeza twumvira ijambo kugeza ubwo tuza gusobanukirwa icyo Imana itubwira. Dawudi rero agaragaye nk'intwari kuri urwo rugamba, nubwo yari agiye agemuye, ariko nitwumva uko Dawudi yabigenje. Dawudi abaza abantu bari hafi ye ati, umuntu uzica uriya mufilisiti agahanagura ikimwaro kuri Isiraheli harya ngo azagororerwa iki? Mbese yaba ari muntu ki uriya mufilisiti utagemwe akaba asuzugura ingabo z'Imana ihoraho? Abantu bamusubirira mu byo umwami yavuze, batukwe niko bazagororera umuntu uzamwica. Maze Eliyabu umukuru we w'imfura yumva Dawudi avugana n'abo bantu aramurakarira cyane, maze aramubaza ati, mbese wazanywe n'iki hano? Amatungo yawe wayasigiye nde mu butayu? Ndakuzi wowe n'amarere yawe n'ubwibone bwawe, ubwo wazanywe no kureba intambara. Dawudi aramusubiza ati, ariko se ngize ne? Nta kintu kibi nkoze uretse kuganira. Ubwo amuvira iruhande asanga undi muntu nawe amubaza cya kibazo cye. Undi amusubiza nanone nk'uko abo ba mbere bamushubije. Nyamara ayo magambo Dawudi yavuze bari bayumvise bayasubiriramo Sawuli, nuko aramuhamagaza. Dawudi abwira Sawuli
ati ntihagire numwe ukuko umutima kubera uriya mu Filisiti jewe umugaragu wawe ndajya kumurwanya. Sawuli abwira Dawudi ati ntiwashobora kurwana n'uriya mu Filisiti kuko ukiri muto, naho we akaba ari umugabo wamenyereye intambara kuva mu busore bwe. Dawudi asubiza Sawuli ati jewe umugaragu wawe nari umushumba w'amatungo ya data. Iyo habaga haje intare cyangwa ikirura maze igatwara intama imwe imwe mu mukumbi, narayikurikiranaga nkayikubita maze nkayiyambura, yaba impindukiranye nkayifata ubwoya nkayitura hasi maze nkayica. Ubwo umugaragu wawe wishe intare n'ikirura, uriya Mufilisiti utagenwe azamera nka kimwe muri ibyo kubera ko yakojeje isoni ingabo z'Imana ihoraho. Dawudi arakomeza ati Uhoraho wanyijije inzara z'intare n'iz'ikirura, ubwe azandokora n'ikiganza cy'uriya Mufilisiti. Sawuli abwira Dawudi ati ngaho genda maze Uhoraho abe kumwe nawe. Aha tugeze rero, urabyumva muvandimwe, hagiye gukora ikintu cyitwa iki? Ukwemera. Kwemera no kwizera biragiye. Dawudi yemera ko Imana ishobora byose kandi yizera ko itamutererana. Nibyo mpamvu ahagurutse aravuga ati ibyo yakoze ese nibyo ari bikomeye, ibise byayinanira. Haleluya. Burya rero muvandimwe, Imana mbere y'uko igushyira kuri urwo rugamba hari ibyo iba yarabanje kugucishamo kugira ngo igutegurire kuba kuri urwo ngurwuriho. Akenshi wenda ushobora kuba utanabyibuka cyangwa se wanabyibuka ukavuga uti biriya se byari kunkoraho se ko nari mfite icyo gihe runaka washoboraga kuntabara, mama ko yari ariho icyo gihe nkanamutakira, mama akaba ariwe unkiza wenda uwo mugome, data se ko yari ariho, ubu ko ntawe ukiriho. Ibyo ngibyo bijya bitubaho. Twakwibuka aho Imana yaducishije, twaba tukijya kuhibuka shitani kavuga itereka reka mwikwitiranya ibintu. Kera se ko hari aba ko wari ufite se nyokorome washoboraga kugufasha, wari ufite se mubyara wawe, wari ufite se mwene wanyu wakoraga, ubu se ninde wagutabara? Ukumva nyine kwiheba kuraje muri wowe. Ariko muvandimwe mwiza, ndagira ngo nongere nkwibutse yuko Imana igiye kugutabara idahera kuri runaka na runaka. Haleluya. Ahubwo Imana igutabara kuko ari Imana. Dawudi rero yasabye kurwanya Goliyati, ariko mukuru we biramurakaza. Mukuru we rero impamvu byamurakaje ni iyihe? Ntabwo ari ukwanga Dawudi, nta nubwo ari no kumutwama kundi, ahubwo aravugaga ati ubu ngubu ushobora kuvuga rwose bikagera kuri Sawuli ugasanga niwe bashyize imbere muvandimwe bakakwica. Ubwo rero mbese muri make umuvandimwe aravugaga ati nta kundi nyine tuzemera dupfe turi boze, mbese simbizi uko we yabyumvaga. Ariko ntabwo yumvaga ko Dawudi ari we wari ukwiriye kujya kuri urwo rugamba. Ikindi yaravugaga ati se waje gukora iki koko? Kandi Dawudi yari yagiye agemuye ajyanye ingemu nk'uko twabyumvise, ariko ageze ku rugamba na wabaye umusirikare. Ibyo bintu rero nibyo byarakaje mukuru we, akavuga ati se ko wasize amatungo yawe waje gukora iki? Nko kuvuga ati Yesu ubwino ntiburera ujya gukomeza akazi kawe, natwe turi ko kacu. Ariko kandi ukurikije ubwoba bari bafite nabo ntibari bizeye kuzarokoka. Nyamara Dawudi umwe yacunguye umuryango wose. Dawudi rero tukaza kumureba ahagara tumushushanya na Yesu wacunguye umuryango wa Isiraheli igihe cya kirura cyashakaga kutumira bunguri, nuko Yesu Kristo agahagarara akaturwanira kandi agatsinda. Dawudi rero yarwaniriye Abayisiraheli abakiza amaso n'ikimwaro cy'Abafilisiti. Dawudi rero ariyemeje, kandi mu kwiyemeza mu by'ukuri urumva ko Dawudi nta mbaraga afite ku buryo bw'umubiri. Urumva Goliyati arabyibushye, ni munini, mbese n'umugabo w'igihanyaswa niko babita. Dawudi nta aracyari muto, nta nubwo amenyereye urugamba. Uko ni nako Sawuli yamubwiye ati uriya muntu ntabwo wamushobora, dore amenyereye urugamba, wowe uracyari muto. Undi ati reka reka reka, Imana yankuye imbere y'ibikomeye, ntabwo izananirwa kunkura imbere y'ibi ngibi. Aha tukagaruka kuri ya magambo yo mu gitabo cy'ubuhanga kivuga yuko
ubuhanga bushimwa atari ubw'imyaka myinshi kuko abato haleluya bakiri bato mu myaka babugeraho igihe abakambwe b'imyaka myinshi batabugezeho rero dukwiriye kuvangura abavandimwe tukavangura ubukambwe bushimwa n'ubukambwe budashimwa ubukambwe bushimwa rero nubwo kugira ubwenge bw'Imana ubwenge bw'Imana si ngombwa ko bujyana n'imyaka abatoya babugeraho rwose ndetse ugasanga ko ahubwo mu kanwa k'ibitambambuga ariho yizigamiye ikuzo rye ni ukuvuga ngo abatoya bashimwa n'Imana abo nibo baba bakwiriye kubaho cyangwa kuyobora isi naho abantu bakuze mu myaka ntabwo ari b'Imana ishima ngo nukubera ko bakuze ushobora gukura ariko ugakurira ubusa nabyo bibaho Dawuda ati rero Uhoraho wanyijije inzara z'intare n'izikirura ubwe azandokora n'ikiganza cy'uriya mufilisiti haleluya yarabikoze yaranyijije yanyijije byinshi muvandimwe ukwiriye kwibuka ku byo yagukoreye ukamwibukira ku byo yagukoreye ukizera ko nibisigaye azabikora kandi koko akabikora Yesu yagiye akiza abantu ababwira ati bikugendekere nk'uko ubyemera kandi koko bigakoreka kubera ku kwemera k'uwo muntu kumwemeza k'uwo Yesu ashobora kubikora koko ukwemera kwa Dawudi kwamwemeje ko Imana izamurwanirira koko adakwiriye no gutinya umufilisiti utaragenwe kitwebwa ingabo z'Uhoraho dutitira imbere y'ikigeragezo cy'amafuti buryo utakurusha gusenga muvandi ntakagutera ubwoba buryo nuko rero Dawudi yica Goliyati rero iyo nkuru nayo reka tuyumve nuko Sawuli yambika Dawudi imyambaro ye bwite amwambika ingofero y'umuringa mu mutwe amuha n'ikote ry'icyuma Dawudi agereka n'inkota ya Sawuli maze agerageza kugenda bibi by'ubusa kuko yari atamenyereye iyo myambaro haleluya iyo wambaye iby'abandi ntago bikunda ambara ibyawe muvandi kugira ngo ubashe kurwana urugamba wijya kuvuga ngo Ruwize we ngo yabigenje gutyo oya wireba kuri Ruwize wireba kuri runaka wowe ba wowe imbere y'ikigeragezo ba wowe Dawudi rero bamwambitse ibi ngibi biranga Nuko Dawudi abwira Sawuli ati sinshobora kugenda nambaye ibi byose kuko ntabimenyereye ibyo byubahiro ibyo biki wingira ukomeye kuko sinkwiriye gukomera maze arabyiyambura haleluya ibyo byose abikuramo aravuga ati bisimbimenyereye birambuza kugenda rega ibyubahiro by'isi burya bijya biba n'impamvu yo kutagenda uko bikwiye ahera ko rero afata inkoni ye mu ntoki atoragura amabuyengeri atanu mu mugezi ayashyira mu gahago ke ka gishumba afata no muhumetso we maze agenda asanga umufilisiti Dawudi aragiye rero nta kintu gifatika afite ibyakabaye bimurwaniriye kuri urwo rugamba arabiretse ibyubahiro iyo myambaro arabyanze aravuga ati si ibi ngibi Uhoraho azantabarisha kuko iyo Dawudi aza kugenda afite ibyo Sawuli ari kuvuga ati imyambaro yanjye niyigukishije kandi impamvu Dawudi yabyangaga ni uko yabonaga ko Sawuli atabimuhaye kubera ko amukunze ahubwo abimuhaye kubera gushaka mbese gutabarwa n'ubwoba bwatumye abikora avuga ati wenda ndebe ko wenda hari wowe wadutabara nuko baburya si ikintu umufilisiti nawe azarangajwe imbere n'umutwaje ingabo ye atangira buhoro buhoro gusatira Dawudi nuko umufilisiti yitegereza Dawudi maze aramusuzugura kuko yari akiri umwana yari inzobe kandi afite uburanga buhebuje umufilisiti niko kubwira Dawudi ati mbese wabonye ndimbwa kugira ngo unsange witwaje inkoni Nuko umufilisiti avumisha Dawudi izina ry'Imana ze. Umufilisiti abwira Dawudi ati ngaho niba wiyanga ngwino nkubagira ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa zo mu gasozi. Dawudi aramusubiza ati wowe unteye witwaje inkota, intambi n'icumu, nawe ngewe nje nitwaje izina ry'Uhoraho umushobora byose Imana y'ingabo za Isiraheli wasuzuguye. Haleluya. Wowe wazanye ibyo kundwanisha ko njyewe mfite izina ry'Uhoraho. Amina. Haleluya. Ese iryo zina riribuze kururwana koko?
muvandi iri zina rirabikora umufilisita araje ati wowe se kuragaki natitije abantu bose reba ka wowe kadafite n'ingabo namba kadafite namba nuko ngo muvoma mu izina ry'Imana ze izo ngiza avuga ati imana zageze kwice zikwice ariko kubera ko izo mana zigera imbere y'iya Dawudi zigapfukama nago zishobora kugira ububasha kuri Dawudi haleluya ahubwo imana ya Dawudi niyifite imbaraga amina bityo rero muvandimwe ntuzongere guterwa ubwoba na bya bindi baba gome bakuvuga ngo ngo mupfumu ngo yavuze ngo agiye kuguteza ibisazi ugasanga waratitiye ngo mupfumu ngo azaneze ibisazi ngo bari gupanga ngo bandoge humura imana yawe ifite imbaraga kurusha biriya byose bifashisha ngo bakuroge tuza muvandimwe hari imana ikurwanirira Nuko rero muvandimwe tumaze kumva ko tudakuye kugira ubwoba dutewe n'umufilisiti utaragemwe ahubwo izina ry'Uhoraho ariryo rikwiriye kudukomeza dukomeze rero dusome Dawudi arakomeza ati uyu munsi Uhoraho arakungabiza ndakwica maze nguca umutwe kandi ntumbi z'ingabo z'abafilisiti ndazigaburira inyoni zo mu kirere n'inyamaswa zo mu gasozi maze isi yose izamenyerewe ko muri Isiraheli hari Imana bityo ihikoranero ryose rizamenya ko Uhoraho adakoresha inkota cyangwa icumu niwe mugenga w'ingabo kandi arabagabiza ibiganza byanjye byacu nibyo rero ubu Dawudi ari kurwanira ikuzo ry'Imana. Imana rero uharanira ikuzo ryayo iragushyigikira pe. Iragushyigikira rwose. Nuko umufilisiti uko yakamara yakemaraye avaho yarari azasanga Dawudi. Nibwo Dawudi akataje agana urugamba asanganiye umufilisiti. Ntabwo Dawudi yagize ubwoba ngo asubire inyuma oya aje amusatira n'undi nawe arasatiriye. Dawudi akora bwangu mu gahago ke akuramo ibuye ariteresha umuhometso ariko cora mu gahanga k'umufilisiti maze riracengera agwa ku butaka yubamye nguko uko Dawudi yivuganye umufilisiti akoresheje ibuye n'umuhometso amutsindaho aramwica ibyo Dawudi yabikoze nta nkota afite mu ntoki haleluya muvandimwe mwiza ngwe ndabizi ngo nzabona akazi ngo kwera ko nize ngo nta diplome se ngo nabona akazi nta kise nabona umugabo cyangwa se umugore nta kise nabona urubyaro nta ntase bya bindu heraho ariko uyu munsi Dawudi ni uri kutwigisha noneho akweretse ko Imana ishobora kugutabarira hereye kuri bya bindi ahubwo ikagendera kuko ari Imana gusa ku izina ryayo ishobora kugutabara rwose muvandimwe urarushye urahangayitse urareba ugasanga nta naho byaturuka rwose kandi si wowe wenyine nanjye bijya bimbaho nareba ngasanga naho biri buturuke ariko ndagira ngo nkubwire kandi nanjye nibwira kwishobora byose ifite ububasha ifite n'imbaraga tuyitegereze rero haleluya nuko Dawudi ariruka ahagarara hejuru y'umufilisiti akura inkota y'uwo mufilisiti mu rwubati aramusonga kandi amuca umutwe abafilisiti ngo babone ko intwari yabo ipfuye bariruka barahunga haleluya ubwo abayisiraheli n'abayuda barahaguruka bavuza akamo k'intambara bakurikirana abafilisiti kugera i Gati no ku marembo ya Ekironi imirambo y'abafilisiti yari irambaraye ku nzira kuvi isharayimu kugeza i Gati ni Ekironi bamaze kubakurikirana igihe kirekire abayisiraheli barahindukira
basahura ingando abo bafilisiti bari barimo. Dawudi afata umutwe wa wa mufilisiti awujyana Yerusalemu, naho intwaro yamucuje azibika mu ihema rye. Ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Uyu munsi turagarukira ahangaha. Dawudi rero turi kumureba, umufilisiti arapfuye, abayisiraheli bashize ubwoba, bari batitiye, ariko ubutwari bwa Dawudi bwakijije abayisiraheli gutitira. Haleluya. Ubutwari bwa Dawudi bwishe Goliyati, nicyo cya mbere. Goliyati watumaga abayisiraheli bakangarana, nuko amaze gupfa abayisiraheli bose bashize ubwoba, batangira kuvuga rwose bemaraye cyane, batahubwo ubu ngubu nitwa turiho. Haleluya. Turabakurikirana bariya ba senzi, tubageze kure, tubice, tubamerere nabi. Dawudi rero umutwe wa Goliyati arawujyana rwose kugira ngo yerekane ko Goliyati yapfuye. Icyo cyari ikimenyetso rwose simusiga cy'uko Goliyati atakiri muzima. Maze rero muvandimwe nkubwire, Goliyati wawe azapfa mu izina rya Yesu, kandi ubyemere, kandi ubyemere, ubyandike n'imbere y'izina ryawe uti Goliyati wanjye azapfa, uko yaba ameze kose, ibyabakoresha byose nse bya Goliyati wanjye azapfa. Ariko muvandimwe, Goliyati mbere yuko apfa aba yabaje kwigaragaza nk'uriho, aba yabaje gukora za demonstration nyinshi cyane ziguca intege, zigutera ubwoba, agira ngo akubwire ko ariho. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo mu izina rya Yesu Kristo umwami w'amahoro, Goliyati ntacyo azadutwara. Haleluya. Goliyati ntacyo azadutwara. Goliyati ntago azatuyobora mu izina rya Yesu Kristo. Goliyati azatsindirwa imbere yacu, tuzamutsinda tumutsiratize mu izina rya Yesu. Nguwo Goliyati wacu rero. Goliyati twaramutsinze, Goliyati twaramutsiratije, Goliyati uriya Goliyati uzadutera ubwoba, twereka yuko ntacyo turi cyo, watwereka yuko isi yaturangiriyeho. Goliyati yaratsinzwe mu izina rya Yesu. Muvandimwe mwiza rero, witinya, intare iraziritse. Amina. Iraziritse, umwami w'amahoro yarayiziritse, yarayitsinze, arayizirika. Yesu Kristo yarayitsinze, arayizirika. Niyo mpamvu, haleluya, tumusingiriza yuko ari umwami watuneshereje. Yanesheje ibyari bitushwamamiye, abikuraho rwose, adukura imbere ya Goliyati wari wigize igihanyaswa n'igihangange imbere yacu. Nuko umwami aduha kongera guhumeka, tugarura umwuka, none turanezerewe. Haleluya. Yadutoye imitwaro yaduhetamishaga, none tugenda twemye. Ubu turagenda twemye kubera ko Goliyati waduteraga ubwoba atakiriho mu izina rya Yesu. Ubu natwe dushobora kuba nka ya njangwe na ya mbeba. Imbeba yaraguye mu imbeba, injangwe yayirutseho, iragenda igwa mu kibindi. Noneho imaze kugamo irasoma, irangije irazamuka, ubwo yari imaze gusinda nyine akayoga kayigezemo, ihagarara hejuru y'irugara rw'ikibindi, iravuga ngo yanjangwa irihe ngo nanjye nyivunire umuheto. Haleluya. Ubu natwe turavuga tuti Goliyati atariye ngo tumuvunire umuheto. Dawudi amaze kwica Goliyati, amaze kumukubita ibuye Goliyati aguye, Dawudi yaragiye ahagarara hejuru ya Goliyati. Haleluya. Amuhagararaho. Amina. Amuhagarara ati none ubu ninde ufite ikibazo? Abafilisiti barirutse, bwa bwoba bwari mu Isiraheli bwirukiye mu Bafilisiti. Abayisiraheli bwa butwari bwari mu Bafilisiti bwirukiye mu Bayisiraheli, naho ubwoba bwimukira mu Bafilisiti. Ibintu birahindutse kubera umuntu umwe. Ni nako rero umwami w'amahoro yadutabaye, kubera we twaronse ubuzima. Ahari urupfu hagiye ubuzima. Haleluya. Ahari ukwiheba haza noneho guhumurizwa, mbese hari amahoro makeya turatuza, ubu ngubu ibintu bimeze neza. Haleluya. Kandi ari kuko byagenze neza ku ruhande rwacu, niko byahayoberanye ku ruhande rw'abamandi batwangaga kandi baturwanyaga, ngo yiwe ngo noneho ngo babantu ngo bararutse ngo uze tuzabigenza dute, kuko ntago bari baziko bizakunda. Kuko imigambi y'Imana atari yo y'abantu. Haleluya. Muvandimwe wanjye nkunda, bari bazi ko byakurangiranye, banagushyize mu mubare w'abagomba gupfa,
ariko Imana iserutse ibintu birahinduka. Baravuga bati none se ya rero naka kwatozi kwa yapfuye apfajya he. Ni muzima kubera Yesu. Haleluya. Umwami mwiza rero yaradutabaye, umwami mwiza yaraturengeye rwose, umwami mwiza yarigaragaje tumererwa neza, none tujye duhora dushima. Haleluya. Muvandimwe wanjye nkunda, uyu munsi ndagutumira gukomeza gushima ko Mufilisiti yapfuye. Haleluya. Goliyati byararangiye. Haleluya. Goliyati byararangiye. Dawudi yaramutsinze birarangira, ubwoba buragenda, ahari ukwiheba kurashira. Kongera kugira ubuzima turishimye. Amina. Turishimye rero. Tugiye rero kureba noneho se ubwo ngubwo ko Dawudi yaramaze kubikora yahembwe ko kwibye yari yaremerewe. Byo tuzabibona. Tubona ukuntu umwana w'umuntu asezeranya ariko ntasohoze. Ariko Imana yisezeranyije irasohoza. Kora ko Dawudi Imana yari yaramusize amavuta, nubwo yarwanaga rega afite amavuta, nuko batari babizi ko Dawudi yari afite amavuta yarakomeye cyane. Haleluya. Hii yari afite amavuta kuko ajya kwa Dawudi, Dawudi ajya kwa Sauli, Dawudi yari yarasizwe. Ariko byari bikiri hehe mwibanga. Ubwo rero muri make nge navuga yuko akaboko ka Dawudi atari ko kishe umufilisiti, ahubwo akaboko k'Imana ariko kishe umufilisiti kanyuze muri Dawudi. Akaba ari nawe Yesu ahora atubwira ati rega ntabwo ari wowe, niba waranyemeye nkaba ndi umwami wawe si wowe ukiriho, ubwo ni jyewe muri wowe. Bityo rero ibyo ukora muvandimwe umenye ko bitakiri ibyawe ahubwo ari ibya Kristo muri wowe. Haleluya. Kristo muri wowe ntarakara, Kristo muri wowe ntagira umushiha, Kristo muri wowe ntagomba kugira umujinya. Bya tubyumve neza. Akaboko ka Dawudi kishe umufilisiti ukomeye, tuje gusanga ko atari aka Dawudi ahubwo ari ak'Imana y'ukuri. Iyi Imana y'ukuri rero niguye kumva ko akaboko kayikoresha ururumuri rw'abantu ri byose kwa kundi tubivuga, umunyu w'isi, urumuri rw'isi, utagomba kugira umunyu urura kwawushyire mu biryo bigisa ryo abawurye bi oya. Umunyu mwiza uryoheye bose na hose. Haleluya. Bitara ryiza ritare rya niri rigira rimyasa ngo ribonarizimu iryo uziko ryica amaso, ariko ahubwo bahitamo kuri zimu. Wowe rero bitara ribonesha kandi ritari ryaho riri wunyeza. Oya, bitara ribona ribonesha. Haleluya. Imana y'umujiri guha umugisha muvandimwe. Ntawe ukifuze kubitara wenyine, ubundi se wowe wabonesherereza ahantu hangana iki? Oya, tuba amatara turi benshi, twungikanye tube za ekeraje publika, abagenzi be kugenda basitara ntihagire n'ikirura cyiza. Buryo umuhanda uriho ekeraje publika nta nubwo abantu bakunda kuza, abagome barawutinya, avuga ati barahita bambona bamenye. Ariko nijoro mu mwijima biba bikomeye. Tizera yuko tubyumvise. Ubwo rero tuzakomeza kuganira muvandimwe twumva Yonatani agirana isezerano na Dawudi. Gira amahoro ya Kristo. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.